Red Blue JD. Ubwo perezida Kabila n'abamushyigikiye badashaka kugira ngo bave ku butegetsi ugiye no kubireba mbere urabona umwe ubuye hashize imyaka uyu n'umwaka bagiye kujya mu wa kabiri amatora ataraba asubitswe muri 2019 kuri ubu ngubu politike muri abanyamerika bavuze ko bashobora kugira imbere nanone muri 2016 umwaka utangira ishyaka rye ryaragiye hari habushize igihe cy'imyaka itanu yari itararangira baragenda babaza ishyaka rye rijyana ikirego mu rukiko barabaza bati iyi itegeko nshinga rivuga ngo leta igomba gutegura amatora amatora akaba ariyo ahitamo uzatorwa uzayobora iyo leta itayayoboye iyo leta idateguye bigenda gute inteko irababwira iti urukiko rurababwira bati iyo leta itateguye amatora perezida uriho arakomeza urumva rero ko harimo amacenga menshi ntabwo ushobora kuba uri leta ushinzwe gutegura amatora ya perezida wa repubulika hanyuma aho kugira ngo uyategure ukajya mu rukiko kubabaza iyo tutayateguye bigenda gute banabizi na mbere y'aho ngaho perezida Kabila yashatse kugira ngo ibintu bya manda babikure mu itegeko nshinga abijyana mu nteko ishinga amategeko inteko ishinga amategeko igiye kubyemeza abantu bajya mu mihanda barabyamagana ngira ngo ni naho byose byahereye muri 2016 nkibaza rero ku kibazo cya Congo nanone ni nk'ikibazo kiri i Burundi ni nk'ikibazo kiri i Bugande ni ibintu by'umuntu w'umuyobozi udashaka kuva ku buyobozi agakoresha amacenga yose ashoboka kugira ngo abakire ngira ngo muri Congo byatangiye bavuga yuko komisiyo y'amatora igiyeho itinze ku buryo bita nta kanya gahagije nyuma ingengo y'imari iza kubura ariko hiyongeraho n'ikibazo cy'umutekano muke ariko kuri ino nshuro ni ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Nikki Haley yavuze yuko byanga bikunda bazitanga umuryango mpuzamahanga uzitanga ugakora ibishoboka byose kugira ngo amatora akorwe muri 2018 ese aya matora umuryango mpuzamahanga ushobora gushyiramo amafaranga kugira ngo akunde akorwe amahoro ahinde cyangwa nubwo bayashyiramo n'ubundi ntacyo byatanga Pascal Dr. Aradufasha bihuze hari ubwo urugendo rwe rubwira ko ari rwo rushobora kuzanira ibyiza abanyagihugu ese bishobora gufasha Kabila kuguma ku butegetsi niba mubona ibyo yaba ashaka ese aho byo ntibyatuma avaho icyo cyangwa ni ukugosora mu rucanda ese kare kose iyo baza kwisabira nibura nk'inguzanyo hirya byajyaga gushoboka kavuga ibintu bitatu yego icya mbere waruvuze yuko na komisiyo y'amatora ngo yagiye itinze kambanze mvuge yuko amatora yo muri Congo nk'amatora ayo ariyo yose muri aka karere ntabwo ari ikintu kiba gitunguranye ni ikintu kiba giteganyijwe aya matora turiho tuvuga nka leta ya Congo yakabaye yaratangiye kuyatekereza muri 2011 perezida Kabila amaze guterwa manda ye ya kabiri ari nayo yanyuma ukurikije itegeko nshinga nk'uko nakubwiye habayeho amacenga atandukanye kugira ngo itegeko nshinga rihinduke ntibyashoboka abaturage baraye byamagana bazana icyo kibazo babazana ikibazo cya census cyo kubara abaturage kubarura abemera n'abatekiniste z'itora ntabwo ziratungana aha ngo babanze babare abaturage batuye Congo ubungubu ngo ntabwo byashoboka icyo nacyo kiva mu nzira baza ubungubu hari ikibazo cya bije ngo amafaranga ntahari nkibaza rero yuko tubanze tumenye iyo histoire yerekana yuko ikibazo nuko perezida Kabila n'ishyaka rye ridashaka kugira ngo ave ku butegetsi hari n'impamvu ya kabiri ntaho amatora yari yaba atari igihugu kikiva mu ntambara ayo matora runari yitumye ajyaho kubera yuko Congo ni igihugu cyigenga ni mambure wa Loni ntabwo Loni ishobora kubashyiraho igituza ishobora kuvuga ngo ibategurire amatora kandi igihugu ari igihugu cyigenga icyanyuma nibaza yuko muri Congo ukurikije ayo macenga no kuba na opposition nayo idashyize hamwe hakaba na ziriya ntambara ahubwo ndibaza yuko amaherezo opposition Kabila azayumvisha yuko ahubwo bashobora kugira ngo bahindure itegeko nshinga agumeho kugira ngo Kabila azaveho akore amatora atuma avaho
ntabwo nibaza ko biri bugufanga ibi yuvuze bya bya ambasaderi uhoraho muri Loni wa Amerika kuba yaranyuze hariya ntabwo ari bo wa mbere na ministri w'ububanyi n'amahanga wa Amerika John Kerry wahoze gihe cya Obama yarahageze inshuro nyinshi babwira Kabila ngo ategure amatora ntabwo nibaza rero yuko Loni yonyine ariyo yatuma hariya haba amatora amatora azahaba opposition ishyize hamwe ikashyira kuri Kabila igitutu batamushyize kandi ubu ngubu opposition yacitsemo ibice batamushyize ku gitutu nta munyamahanga nta banyamahanga batuma igihugu kigira amatora igihugu kiyoborwa neza igihugu kigira amatora kikayoborwa neza iyo baturage bishyize hamwe bagatuma biba Dr. urashaka kuvuga ko nta influence cyangwa se akoshye cyangwa se imbaraga z'abakomeza ishobora kuba zabamo zigafasha uyu nguyu akaba yarusha imbaraga abangaba bikaba byakoreka nk'uko abyifuza cyangwa se nanone ikaba igihe batafashije abamurwanya ibihugu byo hanze cyane cyane biriya bikomeye bijya bigira influence mu bindi bihugu n'iki ariko iyo influence yonyine ntabwo ituma igihugu cyoborwa nk'uko babishaka kangwe nk'urugero i Burundi muri 2015 Perezida Nkurunziza ahakana yuko amaze kuyobora manda ebyiri abanyamahanga ndetse na Amerika irimo yaramubwiye atoya abaturage ntibabishaka kandi turabizi yuko ari ebyiri n'imyaka icumi abantu bazi kubara twabibaze neza barabibaze wagiye ku buyobozi muri 2015 ubu ngubu urabona ko imyaka icumi yarangiye arababwiye atoya njye nabaze nsanga ari manda imwe kuko iya mbere ntatowe n'imbaga nyamwinshi bivuga ko hari n'undi muntu wari wicaye avuga ati ize zirarangiye nanjye ngewe bamushyira ku gitutu ngo yumve ibyo abaturage bavuga arabyanga amatora yarabaye baramutora ubu arayobora kandi ubu gukurikiranya ibibi Burundi bari mu nzira yo guhindura itegeko nshinga kandi bazarihindura ibya manda ziveho yongera yo burizi ndetse ngo bashaka no kongera imyaka ubundi manda yamaraga imyaka itanu ubu ngo izamara irindwi ubu ngubu baraganisha kwa Nkurunziza ahubwo ya yindi yo barwaniraga y'itanu azayobora kuko ubu ngubu bayigeze hagati itegeko nshinga rizahinduka ayobore iyindi y'imyaka irindwi yongera ayobore n'indi y'imyaka irindwi ibyo ngibyo biba kugira ngo ibyo ngibyo ntibibe ni abarundi gusa batuma bitaba ngaho reka tukomereze i Burundi noneho nubwo wari uvuze ko amahanga nta ruhare runini rwatuma ibintu bigenda ukuntu uko mu gihugu iki n'iki i Burundi havuzweyo imbaraga ebyiri z'abanyamerika n'iz'abarusiya ku mabuye ya nikel yari yabonetseyo n'ibindi koko birashoboka ko kubw'ineza y'abaturage nta kindi gihugu cyaza ariko menya kubwo gushyiraho umuyobozi uyu n'uyu bitewe n'inyungu z'ibihugu ibi n'ibi hari igihe babigiramo uruhare kandi bigakoreka hari igihe babigiramo uruhare ariko biterwa nanone n'abaturage abaturage hari umugani uvuga yuko ndetse na bibiliya ivuga yuko leta ifata uko imana ubutegetsi bwose bwaravuye ku mana imana ifasha umuntu wifashije imana ifasha umuntu wifashije utemeye agakiza ntabwo wakabona abantu ukabye ukakemera burya bwose rero perezida no muri leta no mu byo buyobora rero ntabwo abo hanze bashobora kuza ngo boganize abaturage bati hano muyobowe nabi dore ukuntu mwayoborwa neza ntabire rero byo kuba i Burundi bavuga ngo hari inyungu z'abarusiya bakurikiyeyo cyangwa n'abashinwa n'abanyamerika njye nibaza yuko ari abantu abasesenguzi bashaka kugira ngo barebe ubusobanuro ibibazo bafite n'ukuntu barimo kugikemura ahubwo buruko ibihugu byo muri Afurika abayobozi bariho bashaka kuguma ku butegetsi hakagira ibihugu byo hanze bibamagana bakoranaga bashakisha izindi nshuti kandi birumvikana nk'i Burundi bari bashyigikiwe n'abanyaburayi na Amerika cyane cyane amafaranga menshi bayakura muri mu Babiligi mu Bafaransa ubu ngubu urebye ingufu ziriya leta aho ziri zirimo gushakisha
ibindi bihugu by'inshuti ibyo birimo no Burusiya ibyo ngibyo birimo no Bushinwa kandi birumvikana yuko ubundi ni nako byakagenze ibihugu bya Afrika byakabaye bishaka ubufatanye ubufatanye n'ibihugu bitandukanye ku isi bidatoranyije ikibabaje nuko bikunze kubikora iyo bifite ibibazo ubundi njye nibaza yuko bose bakabaye bashakisha hose bagakorana na bose cyane cyane hari politike ishyigikiye iterambere ry'ibyo bihugu so ntago rero nibaza yuko ikibazo cy'u Burundi ari ukubera yuko aba inyungu z'Abarusiya n'iz'Abanyamerika izo zateye icyo kibazo ahubwo nibaza yuko ari ubuyobozi bwa perezida Nkurunziza budashaka kuvaho na opozisiyo itagiha ruswa yashimwe ibiganiro byaranzwe irasenyuka ntabwo ntambaraga ifite hari Dr. hari ikintu gisa muri Kongo ndetse no muri mu Burundi hari opozisiyo ebyiri niko twabyita hari opozisiyo zifite imbunda na opozisiyo zidafite imbunda ibyo twitwaje intwaro n'abadafite abarwanya ubutegetsi ariko bakoresheje politike n'abarwanya ubutegetsi bakoresheje imbaraga za gisirikare kugeza ubu ngubu niyo ishobora gusucceeding kugera ku musaruro cyane cyane yuko byanga bikunda na babandi bakoresha politike y'amagambo mbega muri bombi niba ushobora habaye imvuru ni bande bashobora kuba bagira icyo bakora ariko bose bakubwira yuko bashaka igisubizo cy'amahoro ntabwo nzi niba i Burundi hari opozisiyo ikoresha imbunda irahari yitwa FPB ibyo nzi ni opozisiyo idakoresha imbunda harimo iziri imbere mu gihugu n'iziri hanze nicyo nzi hariho abigeze kuvuga yuko bazakoresha imbunda barimo n'uriya mu generali Jeremy ariko sinzi aho ziba uzari haravuga ko Jeremy ndetse n'icyegera cye bafatiwe muri Tanzania baburiwe irengero bakunda kuba bari mu burasirazuba bwa Kongo no mu majyepfo yabwo hanyuma se wowe wari wabona imitwe yifashije yitwaje imbunda ifata igihugu iri hanze ariko igihe kiba gishobora kugera bakaza iyo rero opozisiyo ngo yitwaje imbunda irwanya leta ya Nkurunziza njye ntabwo nayitindaho cyane kuko ni ibintu biri mu magambo yego kandi nk'uko ubizi cya gihugu cyarababaye kirwana intambara yamaze imyaka icumi irenga kuva muri 1993 kugeza muri 2005 ntabwo nibaza yuko ibintu by'intambara kandi iyo ntambara uzi ko yarangijwe n'amasezerano yarusha ibiganiro bashaka bagabana ubutegetsi ntabwo rero nibaza yuko ikibazo cy'intambara kizarangiza ikibazo cy'ubutegetsi cy'ubuyobozi yaba ari muri Kongo cyangwa i Burundi kubera ko Kongo nayo yagize intambara n'ubu ngubu ntabwo iyo ntambara yigeze izana amahoro niba Uganda ubu ngubu batarebye neza ubu ngubu ikibazo cy'imyaka gukura imyaka 25 mu itegeko nshinga ubu ngubu abaturage cyabavangiye ariko Uganda mbere y'uko Museveni afata muri 86 uzi ko intambara yamaze imyaka itanu abantu barababara ntabwo iyo ntambara yatumye ubu ngubu ibibazo bitaba nkibaza rero yuko ugiye kureba nta umuntu yavuga yuko iyo opozisiyo ivutse igakoresha imbunda ikanakuraho ubwo butegetsi bivuga yuko byanze bikunze amahoro arambye azaboneka igituma amahoro arambye agaruka iyo urebye amateka y'ibihugu ndetse ugiye kureba nk'ubungubu ugiye kureba nk'iki nka Ghana ubutegetsi barabuhererekanya nta mvuru muri Senegal ubutegetsi barabuhererekanya nta mvuru ukareba n'ibiri na Tanzania igituma igihugu kigira amahoro arambye ni ukuntu ubuyobozi busimburana kandi bivuga ibyo ngibyo bikaba ubwo buyobozi bukaba ari ubuyobozi koko bukorera abaturage n'ubwo buyobozi bushingiye ku myemerere y'abenegihugu benshi nta vangu naho imbunda yonyine ntabwo ishobora gutuma nta cyizere gihari yuko abitwaje imbunda ubu ngubu muri Kongo bafashe ubutegetsi batamera nka Kabila nta kibigaragaza reka tugaruke ku ngingo y'ikintu gikunda kuvugwa ngo muri Afurika abantu barashaka kuguma ku butegetsi
ubusanzwe ubwira ko ari iki gituma abantu bavugwaho kugundira cyangwa gukunda kuvugumaho ese aho ubundi kuvugumaho hari icyo byari bitwaye biragoye biragoye umuntu nkanjye w'umuturage kumenya umuntu ikintu cy'umuntu ukuntu ubutegetsi umuntu wabona uburyo bw'ubutegetsi umuntu uri ku butegetsi ikintu kimujyamo kikamuhindura kuko ugiye kureba nka Perezida Museveni akijyaho yanditse n'igitabo Sowing the Mustard Seed yandika n'ikindi gitabo kivuga what is Africa's problem ikibazo cya Afurika ni iki muri ibyo bitabo avuga yuko ikibazo cya Afurika ahanini ni abayobozi bajya ku butegetsi bakabugundira ntibashake kubuvaho y'intambara hagati ya Tanzania n'Ubugande baramubajije bati kuki ikibazo cy'ubuyobozi ni iki kuki abantu badakunda kuvaho arababwira ati muraryoha yabubayemo amaraho igihe gitongera ngo yamaze amezi atatu aravuga ati rwose ikibazo gye mbona ni uko buryoha ariko usomye ikibazo cy'ubuyobozi muri rusange usanga impamvu abayobozi benshi badashaka kuvaho ibibazo biba nka bitatu icya mbere ngo abayobozi iyo bagiyeho abenshi iyo bagiyeho usanga niko kazi abamwe ariko kazi konyine bakoze mu buzima bwabo niko kazi bakoze niko bazi kandi kugira ngo iyo atangiye gutekereza kucyo azakora avuyeho ntabwo yibona ari mu bucuruzi cyangwa mu bworozi nawe umunyamakuru wavuga uti nzakora itangazamakuru avuga nzakora icyo ubungubu biragoye cya kabiri nkuko nakubwiye abayobozi benshi ba Afurika cyangwa mu bihugu muri rusange mu bihugu bikiri mu nzira z'amajyambere politike umuyobozi uyobora aho ngaho ni nk'abo nakwita nibo banajira n'umutungo nibo bajira nk'umutungo icyo kitabayeho wibwira ko ari isanduku ntabwo ari gukora mu isanduka gusa ariko ahantu henshi baragenda ibiraka bya leta na za tenda zo kubaka imihanda na no success mu bucuruzi n'iki akenshi biterwa na relation ufitanye niyo ngiyo isano ufitanye kubera icyo kintu umuntu uri mu butegetsi abafite n'abandi bamushyigikiye benshi bafite intere z'uko agumaho kugira ngo bagumane za privileges ntabwo ari ikibazo cy'umuntu umwe gusa uyobora ngo utashaka kuhava ahubwo abakikizwe n'izindi intere hari abacuruzi hari abari mu gisirikare hari abapolisi hari abantu bungukira abari mu myanya y'indi kubera ko icya nyuma rero nacyo gishingiye kuri icyo rimwe na rimwe usanga kubera yuko ubwenegihugu butubatswe neza hari abandi bagiye bahezwa abatinya yuko abo ngabo bahejwe bagiyeho nawe bamuheza nabi ibyo kugira rero kubera gutinya guhezwa no kubazwa yenda ibyo yakoze ibyo ngibyo bigatera ikibazo nk'ubu ngubu Kabila ugiye kureba Kabila ikintu cyo icyazi ni ukuba umusirikare yabaye umusirikare urabona yari akiri umusore nta kandi kazi yari yagakoze aba umusirikare igihe gitoya aba perezida ariko birashoboka ko umuntu yagira n'ibindi yiga gukora akaba yashora nk'imari birashoboka ariko ntabwo ari we wenyine hari n'abandi bungukira mu buyobozi bwe kuba akiriho hagiyeho undi ntabwo bizera yuko kubera ko sisitemu itubakiye kuri opotunite ku baturage bose zireshya ku nyungu ziringaniye muri rubanda umuntu akabona akazi cyangwa ikiraka kubaka uyu muhanda cyangwa uriya bishingiye kuri kubera ko afitanye isano atari ubushobozi gusa kuko iyo umuntu utamuhaye akazi kubera ubushobozi gusa akabimenya yuko akamuhaye kuri mwene wabo cyangwa uko mwiganye
akora ibishoboka byose aho akora ibishoboka byose ngo hagume kubera ko arabizi ko afite ako kazi apana ko afite ubushobozi ahubwo ko hari cyo mupfa ariko se ubundi simyumvire nanone yabiri muri twebwe baturage basanzwe twebwe turamutse kuki twebwe abaturage tudashobora kugira maturity cyangwa se ugukura muri politiki ku buryo natwe twagerageza gushaka uko abo bantu kuko hari cyose umuntu ari ku butegetsi ariko akora neza nta n'ikibazo n'ubwo yamara imyaka igihumbi n'ubwo atayimara kuki ntabo twari twumva nibura bavuze bati reka tumubungabunge ahubwo natwe dukora ibishoboka byose icyo kimenyane nibura kiranduke cyangwa se cyoroye kuko kumenya nabwo ntibyabura uko biri kose birashoboka ko ahantu hose gishobora kuba cyangwa nibura kikaba gike urabona icyo kibazo cyawe ni cyiza ariko kiraganisha ku hariho na debat nigeze kumva n'ahantu henshi hari aho igiba ese kuko hari ahantu abaturage bari bayobora aturage nibo bayobora cyangwa ibyo byitwa cya demokrasi cyangwa ni impuguke ziyobora iyo ni deba ishushye yego n'abaje bagirage iyo nibaza ugiye kureba amateka y'isi yego nibi bihugu byateye imbere na Amerika na hehe ntaha aho umuturage ayobora ntabwo ntahantu wavuga ngo umuturage yayobye kuko abaturage ahantu hari nka Kenya hari miliyoni z'abaturage 40 kugira ngo bose bahure ahantu bemeze ko ibintu bigenda gutya bagira imyumvire imwe ni ibintu bitabaho kandi uzi yuko umuturage usanzwe uzi no mu buzima busanzwe nawe ikikuri azishinge ni ugushaka ikibeshaho famile yawe iyo nzu famile yawe kwishyurira kwishyura inzu kwambika abana bawe gushaka fees ukora iki kujya gutekereza ku bintu by'igihugu ngo nindu uzayobora ngo ayobora ariko ngira ngo inteko ishinga amategeko ariko n'ikibereyeho ihagarariye abo bose bari mu gihe nabwo ngo tugiye ibyo nabyo bizana ese kuko izi abadepite inteko zishinga amategeko koko ugiye kubabaza zitumikira umuturage izo nazo ziba zitumikira umuturage uriya mudepite uri hariya simbizi iyo ngiyo ni deba ibaho ariko jye nibaza yuko ahantu hose impuguke abo bita ba elite nibo bayobora abaturage akenshi bakunze kubizamo tujya mu matora bagusaba ijwi bariho bagusaba ijwi ariko kuvuga ngo umaze nk'imyaka ngo urimo utekereza umuturage arimo arateke atari kubunga ubu nzayoborwa nande ufite ibihe bitekerezo wakore kandi nk'uko nakubwiye no mu bihugu aho politike ishingiye ku bwoko usanga abaturage aho kugira ngo barebe kuko umuyobozi ufite ibitekerezo byiza batabitindaho ahubwo bavuga bati kuri ari mwene wacu tumutorere icyo ngicyo nkibaza rero yuko aho abaturage koko bagira uruhare mu kuyobora bagatora umuntu kuko bazi yuko afite yabavugiye ibitekerezo bakagira n'ubushobozi bwo kumukuraho nta manipulation badahawe ruswa cyangwa kuvuga mu kwari kose hanyuma kuki byongera bikagaruka wa muturage ubundi bigaragara ko n'ubundi nta ruhare afite muri politiki ariko ahindukira baba elite abanyabwenge abo bamureberera niko twavuga intambara iri hagati yabo umuturage akayishokamo nawe akayigiriye nibyo nyine nakubwiye ejo bundi n'ejo maze iminsi nkurikirana ibibazo bibera muri Kenya urebye abaturage ari abaturage bishwe mu mvururu za 2007-2008 nyuma y'amatora ya perezida ari abishwe nyuma y'amatora yabaye agaseswa muri bibiri ejo bundi itariki umunani z'ukwa munani ariyo ubungubu abamaze gupfa muri aya matora yasubiwemo ni bane ni abaturage basanzwe ari n'abafunzwe ni abaturage basanzwe nta mudepite nta muminisitiri nta muntu ukomeye n'umwe yewe nta n'umusirikare nta n'umwe wabigize ukibaza kubera iki abaturage basanzwe iyo habaye imvururu nk'izo ngizo aribo bapfa abayobozi barimo kurwana iyo ntambara bategereza kugira ngo bajye ku buyobozi nibaza yuko nanone bishingiye urabona ikintu cy'ubujiji kutajijuka mu baturage harimo ikintu cy'ubujiji icya mbere harimo ubwo bujiji kutamenya inyungu ze ariko harimo n'ikindi kintu kijyanye n'ubukene ugiye no kureba abigaragambya ukabareba ukuntu bameze n'ibyo bavuga ubona ari abantu usanga akenshi ari abakene cyane cyane urubyiruko
kudafite akazi nibaza rero ko ni kibazo ikibazo cy'akazi cyane cyane ku rubyiruko no kubashakira no kubigisha ari ikibazo gikomeye cyane urashaka kuvuga ko leta rero iramutse ishatse kuguma nko ku butegetsi yakemura ikibazo cy'ubushomeri sinzi niba aharemenya byakora sinzi niba ubuse hari ahantu wari wajya ku muhanda ugasanga leta ukavuga turaho leta nahubwo tuvuge abayobozi bakemura ikibazo abayobozi b'ibihugu babaye koko bakunda abo baturage nibaza yuko bakabaye bashyira ingufu ahanini mu kurema akazi bagashyira ingufu nini mu kwigisha urubyiruko kuko biraguye no kureba muri biriya bihugu no hari ubungubu naje ahangaha nahe ndi munganya n'umunyasigari cyamani wa CCM uri yarayobora ndetse haza no kuzaho mukapa so akora atuma haraho transition agihumeka agifite ingufu agifite n'ijambo mu ishyaka abantu baramumenyera kandi n'abagiyeho bamwubaha hanyuma n'abagiyeho baramwemerera kuko hari ubwo umperezida asimburwa n'undi ubundi agahindura ibintu byose ahubwo ashaka kugira ngo afungure iya wakuyeho amukurikirane kubera yuko agenda atinya yuko afite icyubahiro kumurusha n'abamusimbuye kuko bamwemeraga ntibamukurikirana bituma Tanzania iguma ishyize hamwe ubu hasigaye akantu kamwe muri Tanzania umunsi bagashoboye nibaza yuko mu buryo bwa politike bitazasenyuka ako kantu ni ukuba nubwo bamaze kubona abayobozi ngira ngo bane Magufuli wa gatanu kuva Nyerere yavaho ntabwo barabona ubuyobozi buva muri CCM ngo bujye mu rindi shyaka icyo gitego ntibagitsinda yego nzavuga yuko nibareka n'andi mashyaka akayobora ntabwo ari ibyo kureka kuko habuze undi ufite none mu yindi mitwe niba hatabonetse undi bemera mu bupfura n'ubunyangamugabo bwaboneze igihugu muheza harimo ibyo kwemera ariko niba warakurikiranye mu matora ashize ngo perezida Magufuli yatsindaga akiyamamaza uwahoze ari premier minister minisitiri w'intebe Vital Lowassa Edward Lowassa yajegereje ishyaka rya CCM icyo gihe uwari perezida Jakaya Kikwete atanga ijambo ahantu aravuga ati kuko ngira ngo yaratangiye kwikanga ko batsindwa aravuga ati ntabwo tuzemera ko abantu bafite ibitekerezo bitumvikana bayobora urumva ko yaratangiye gushaka kugundira ibitekerezo urabona ko ibyo bitekerezo ko icyamanye nari cyabo CCM aricyo icyo gitego rero ntibagitsinda bigashoboka yuko abaturage bashobora gutora umuntu uva muri rindi shyaka ishyaka rifite ubutegetsi rikamwemerera akayobora ridakoresheje ingabo cyangwa ridakoresheje igitugu cyangwa ridakoresheje kwiba amajwi nibaza yuko Tanzania koko yaba iri mu byo bita amahoro arambye kuko biratandukanye kuba kugira amahoro no kugira amahoro arambye Dr. tugana no ku musozo iwacu nyine politiki ariho ahanini abantu bakura umugati bagatera imbere no muri zindi sekiteri harimo n'ubucuruzi no mu bindi bihugu kugabana ubutegetsi no mu Buholandi no mu Bujamani Angola moko ishaka rye yivuye ashaka abandi bagabana ubutegetsi ntabwo ari muri Afurika gusa kugabana ubutegetsi je nibaza yuko bituma abanyapolitike batandukanye bareka gushaka izindi nzira zo kugera ku butegetsi zitemewe n'amategeko bagakoresha inzira zihariwe n'amategeko kandi ziteza imbere amahoro iyo izo nzira iyo hari nk'ishyaka rimwe ryihariye ubutegetsi kandi rishyigikiwe cyane bigaheza abandi abo ngabo bahejwe bakatangira gutakaza icyizere yuko batazigera bagera ku buyobozi batangira gutekereza izindi nzira zitemewe n'amategeko ariko ngira ngo bikwiriye kubanzirizwa no kubanza kuzamura ireme ry'uburezi cyangwa se abantu benshi bize kuko ubu twe tubikoze ntabwo byakunda kuko imbere yacu ntabwo tutaragera ku burezi mu bihugu nk'ibyacu tutaragera kuko n'uburezi ni politiki kugira ngo ubone uburezi biterwa n'icyo wemera nuko nibaza yuko icya mbere ari ikibazo kijyanye no kubanza kumenya ukuntu mwiyobora ibyo mwemera kuko ikibazo cy'imiyoborere cya politiki kitararangira ntabwo ushobora ibindi muri sekiteri zindi harimo n'uburezi harimo na ekonomi ntabwo byatera imbere mutarabanza gukemura ikibazo cya politiki cy'ukuntu muyobora abantu bagasimburana bakajyaho
hakoreshejwe amategeko hakoreshejwe amahoro. Dr. reka tugushimire cyane ku isesengura ryiza ndetse n'inararibonye usangije abakurikiye TV10 muri uyu mwanya. Murakoze cyane nawe kuntumira. Urakoze Pascal. Ngira ngo ducumbikira aha ngaha kuko abakomeje kubana natwe nabo turizera ko bafite byinshi bungukiyemo. Ngira reka mabwire ko nari Modeste Nkurikiyimana habona kandi n'ikindi gihe nk'iki. Yego n'ikindi gihe nk'iki amasaha nk'aya umunsi nk'uyu nguyu kuri TV10. Love Radio 10. Radio 10. 10. 10. Red Blue JD. Iyo kongo ubungubu ngo ntago byashoboka icyo nacyo kiva mu nzira baza ubungubu hari ikibazo cya bije ngo amafaranga ntahari nkibaza rero yuko tubanze tumenye iyo histoire yerekana yuko ikibazo nuko Perezida Kabila n'ishyaka rye ridashaka kugira ngo ave ku butegetsi hari n'impamvu ya kabiri ntaho amatora yari yaba atari igihugu kikiva mu ntambara ayo matora runari itumye ajyaho kubera yuko Kongo ni igihugu kigenga ni membre wa Loni ntabwo Loni ishobora kubashyiraho igituza ishobora kuvuga ngo bategurira amatora kandi igihugu ari igihugu kigenga cyanyuma nibaza yuko muri Kongo ukurikije ayo macenga no kuba na opposition nayo idashyize hamwe hakaba na ziriya ntambara mu bushobozi buke inteko irababwira iti urukiko rurababwira bati iyo leta itateguye amatora perezida uriho arakomeza urumva rero ko harimo amacenga menshi ntabwo ushobora kuba uri leta ushinzwe gutegura amatora ya perezida wa repubulika hanyuma aho kugira ngo uyategure ukajya mu rukiko kubabaza iyo tutayateguye bigenda gute banabizi na mbere y'aho ngaho Perezida Kabila yashatse kugira ngo ibintu bya manda babikure mu itegeko nshinga abijyana mu nteko ishinga amategeko inteko ishinga amategeko igiye kubyemeza abantu bajya mu mihanda barabyamagana ngira ngo ni naho byose byahereye muri 2016 nkibaza rero ku kibazo cya Kongo nanone ni nk'ikibazo kiri i Burundi ni nk'ikibazo kiri i Bugande ni ibintu by'umuntu w'umuyobozi udashaka kuva ku buyobozi agakoresha amacenga yose ashoboka kugira ngo abakire ngira ngo muri Kongo byatangiye bavuga yuko komisiyo y'amatora ese kare kose iyo baza kumwisabira nibura ry'inguzanyo hirya byajyaga gushoboka kavuga ibintu bitatu yego icya mbere waruvuze yuko na komisiyo y'amatora ngo yagiye hitinze kambanze mvuge yuko amatora yo muri Kongo n'amatora ayo ari yose muri aka karere ntabwo ari ikintu kiba gitunguranye ni ikintu kiba giteganyijwe aya matora turiho tuvuga nka leta ya Kongo yakabaye yaratangiye kuyatekereza muri 2011 perezida Kabila amaze guterwa manda ye ya kabiri ari nayo yanyuma ukurikije itegeko nshinga nkuko nakubwiye habayeho amacenga atandukanye kugira ngo itegeko nshinga rihinduke ntibyashoboka abaturage baraye byamagana bazana icyo kibazo ibabazana ikibazo cya census cyo kubara abaturage kubarura abemera n'abaturage liste z'itora ntabwo ziratungana aha ngo babanze babara abaturage bakuragiyeho itinze ku buryo bita nta kanya gahagije nyuma ingengo y'imari iza kubura ariko hiyongeraho n'ikibazo cy'umutekano muke ariko kuri no shuro ni ambasaderi wa ONU wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ONU Nikki Haley yavuze yuko byanga bikunda bazitanga umuryango mpuzamahanga uzitanga ugakora ibishoboka byose kugira ngo amatora akorwe muri 2018 ese aya matora umuryango mpuzamahanga ushobora gushyiramo amafaranga kugira ngo akunda akorwe amahoro ahinde cyangwa nubwo bayashyiramo n'ubundi ntacyo byatanga Pascal Dr. aradufasha bihuze hari ubwo urugendo rwe rubwira ko ari rwo rushobora kuzanira ibyiza abanyagihugu ese bishobora gufasha Kabila kuguma ku butegetsi niba mubona ibyo yaba ashaka ese aho byo ntibyatuma avaho icyo cyangwa nubwo no kugosora mu Red Blue JD
ahubwo Perezida Kabila n'abamushyigikiye badashaka kugira ngo bave ku butegetsi ugiye no kubireba mbere urabona umugabo uyu hashize imyaka uyu n'umwaka bagiye kujya mu wa kabiri amatora ataraba asubitswe ko muri 2019 kuri ubu ngubu politike muri abanyamerika bavuze ko bashobora kugira imbere nanone muri 2016 umwaka utangira ishyaka rye ryaragiye bahari habushize igihe cy'imyaka itanu yari itararangira baragenda babaza ishyaka rye rijyana ikirego mu rukiko barabaza bati iyi itegeko nshinga rivuga ngo leta igomba gutegura amatora amatora akaba ariyo ahitamo uzatorwa uzayobora iyo leta itayayoboye iyo leta idateguye bigenda gute hanyuma